Twakira abakomediye, nibo baje kudusoreza show. Muhaguruke, ndabizi ko mwananiwe. Muhaguruke twakira aba banyarwenya. Ni abahanga, bakina ari babiri. Umwe ava mu majyaruguru, ava he? Nibo bantu bakina bakubitana ku buryo bava muri shoot umwe ajya kwivuza. Tugiye kubakira, tubakirana imbaraga, murabakunda, ni abahanga, barabasetsa kuri YouTube. Hari Killaman Empire, indi yitwa gute? Sabi. Munyemerere mu cyubahiro mbagomba, ndabizi ko ntakababwiye. Aba bantu reka tubereke urukundo, tujye twereka urukundo abantu bakiri, kuko hari igihe bajye namwe mugiye kujye mugiye mukiri bato. Ndagira ngo twakire Sabi na Killaman. Muhaguruke tubakire, ladies and gentlemen. Amazi, muhaguruke, muhaguruke. Quand même, quand même, quand même, quand même, quand même, la même chose. Viens ici, viens ici, viens ici, viens ici. Duhaguruke tubakire, mureke gutaha. Aba bahungu bagiye kudusetsa. Abanyamakuru nimwe mutinda gukoma amashyi, mukomere amashyi aba bahungu, barakoze. Iyo umuntu akoze mujye mumushimi, si bakoze neza, n'ubu baracyakora fresh kabisa. Abantu mufite amakampani, brand ambassador wa Mitsutsi ari he wa phone? Aha yazigurishije, ndabona namubona. Reka twakire Killaman na Sabi, amashyi menshi, ladies and gentlemen. Hey. Ah. Ko twari turi kumwe sha, babimenye gute? Ko niko ruswege ruswege. Maze uwo mugabo ahise amenya ko ari njyewe uvuye aho ngaho, yampaye nka data rutamiza abiri sha. Ntuze uramvamo, mwatuje turakorana kandi uhore. Bamenye ko ntari umuganga wa nyawe. Babwire ayiwe data we sha, ko nari nguhaye amafaranga go guhora, wari ukubwejagura, uri kuvuga ibiki? Oya da, ujye ntacu. Nawe barimanganye, ushyiremo inyorosho, ubajane pfugarure ruguru. Uko niko byajana na nubabwire ko ntari umuganga wa nyawe. Shawe ibishira muri RIB ihitagiza uretse. Yego rushwege cya turi kumwe mwa. Ay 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 ay. Ay, mvuye kuvura umuntu ahita arega kuri polisi ngo Mwiriwe, mwiriwe. nabi. Mwiriwe. Muraho. Makuru yanyu? Mukomere. Niwe dogiteri Nsabe? Ni njyewe. Warabandangiye ngo muravura. Turavuraga cyane. Cyane. Ukuguru kwanjye gufite ikibazo. Ukuguru gufite ikibazo? Bambwira ngo ukoraho rikaka. Nkuragaho rikaka. Ibi ndabizi. Muswati se uramumenyera? Muswati agira ca anyakuri. Ati Nsabe niye. Muswati. Muswati, Muswati nzi. Yampaye nka data. Muswati. Hari n'amakuru mutamenyaga. Muswati ni nje buriya wamuvuye akanyabugabo. Nje wamuvuriye akanyabugabo da. Ntaho wumvaga se nk'abagore biba mu gihugu cye bose nabe. Ni nje buriya wabikozeho, hari insinga nahujije. So rero narije kwivuza najya. Wari uje kwivuza. Agira neza agatebe. Empty chair. Urihuse cyane, hangane. Ange yihuse byaraga ibihumyo, uramenye. Aho namenye ibyo umpereyemo mw'iyo ntebe. Andasha icara. Ndakuvura. Urakoze, urakoze. Ewe. Kuri gutinda? Kuri gutinda. Oya ntaho ndi gutinda. Mashaje si urazizi? Mashaje. Mashaje. Akaguru rero karimo ikibazo. Zana hano. Uragenda gake sha. We. Genda gake. Wikikanga. Biki? Nuko utuvuraga. Ndagahengura. We. Buretse. Genda gake muganga. Ndabinda kuvura. Sibyo? Ndakuvura kandi nivuye inyuma. Va. Buretse gatari kurwikanga. Kurwikanga. Nta wajuje gushaka ubuvuzi. Okay, so. Bo, nari ngeze muri kimwe cya kabiri. Ubu kenda gukira ndi kubyumva hari imitsi nkoraga nkata numva ko birakira bikabizima. Mbere na mbere se. Bo. Mbwira. Urishura ngahe kugira ngo agukorere service nziza? Ukumva bikomeye cyane ra? Birakomeye. Birakomeye. Muvurira ngahe? Muvurira ngahe? Bo, imvune nk'iyi yoro imeze uku ni miliyoni. Imvune ya miliyoni ta. Ndumva mutanahenda. Upfa kumvura gake. N'igice kuko? Ese bibaye n'igice gute? Bibaye n'igice gute? Uzi nawe wanyumvishe neza? Uvuze miliyoni. Undi akaguru kangana guca ni nk'ibiri kuko abana bo wenda ari umwana we bikumvikana rimwe n'igice wayifata. Ariko uri mukuru ni ibiri. Uvurira ngahe? 2,000,000. 1,000 cyo kwakura umumotari kugira ngo kuko ushobora no kutava hano bitari byagira kagira. Uvurira ngahe? 2,000,000. Okay. Uramvura nyire cyangwa? Ndakuvura kandi urakira. Humura sibyo? Vura ibyo vura. Bo wavunitse ni hari kukujya? Nanga. Numu. Agosha. Iki? Uguri kuvura uri guhubura. Ekuvura. Uraba muzima humura. Wikikanga. Okay, so. Wavunitse uri mu bikira? Ko mugeraga ibintu byo gukubagana cyane. Kagenda murereba murangaye ubu wasanga ari nk'ikimoto cyakuriye. Ana we. Urumva? Ku rugamba twagiye turi nk'aba ku rugamba sha. Natwe twarahasha. Mbiri ndagashaka ndakabura karitse yose. Ndagaruka gucuruza. Ku rugamba sha. Wagiye ku rugamba? Nararwanye da. Uruhe? Urizi nk'umukobwa aje kugusura ukabura agakingirizo ukazenguruka ahantu hose. Hari urugamba rurutugora. Ntabwo wavunikira murebye nabi. Nakuze ukuntu nari gukata mu baturanyi. Imbere inyuma agakingirizo, imbere inyuma agakingirizo, reka ta, nakabura. Neza neza. Ntabwo imvune nyinshi cyane. Urugamba we sha. Urugamba pe. Nizere kuramvura ngakira ariko. Umva nkubwire. Nje banyita Dogiteri Nsabi. Okay. Akuru kumva? Coach Gael. Oh? Ugira amazina angahe? Egre de Rumbash. Okay. Kumva imitsi ziri kujamo? Ndumva. Kusha umva sha. We. Genda gake. Haguruka. Kabaye kazima kaguru. Byakize. Haguruka gende turebe. Uravugisha ukuri? Haguruka ugende sha. Genda biragenda. Kuninagira. Kuninagira. Naho bikize. Ongera wicare sha. Katurebera. Birakomeye. Ahangaha bibe bikomeye ngiye gusunika guca nkuru. Ukoze. Sikiwe. Wikikanga. Nuko mvura sha. Genda haguruka genda. Genda turebe. Haguruka turebe. Biri kwangana none? Biracanga. Ururugurura. Sha naho uri kubona ko urimo amafaranga 1,000,000 sha, ni 2,000,000. Uravura naguvura. Nakuvura. Wavuye? Icara. Icara pe. Ntabwo bitari kuba bizima we. Urakira ariko humura. Urakira. Tonde. Itaba kandi. Yes, afande. Yes. Yeah. Yes. Ndiyo, afande. Yes, nde. Yes, sir. Sha. Ave we. Yeah. Ku mazina karaga abayobozi sha. Sha. We. Okay, nari nagiye kwivuza ndaje. Inkanga sha. Sawa sawa. Ye mugabo. Yego. Uri igiki? Ndi umuntu. Ye. Ako muvandi kari kankanze. Ako ntaco sha. Turebera uru ruguru mwana yanje. Rwaragera rurabyimba. Fata neza ngiye kumera nk'ukavunye burundu. Uriteguye? Tujane? Urimo uramvura cyangwa? Rimwe. Urimo uramvura cyangwa? Ni ukukuvura da. Twagiye rimwe. Ndakira. Urakira. Uraba muzima uratahura uko uririmba ibitangaza. Sawa. Hengura. Ibi byo nibitakwica biragukiza. Mbe witeguye. Rimwe. Ndakira. Mu kimwe. Byaba byiza amahirwe menshi ari ugukira, sibyo? Kuva ari 2,200,000. Amahirwe menshi n'ubundi gari kuyiyongera kuri njyewe. Udakize harago nakubaza. Twagiye rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Iyo gatanu kuri kuyivuga urumva ubwoba urukunyica sha. Wavuga gatanu neza utanigirijwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Urabyumva ute? Ubu wagenda mpereza miliyoni zanje 078 zana ngushiriremo imibare zijanye n'intumwa. Wakwicara. Wakwicara. Jani hari umurwayi uhaga muganga amabwiriza. Ngiye kongera kukubaza. Uravura cyangwa? Ndavuraga cyane. Nubwo nakubwiye ibya Muswati gusa. N'uyu urusumire dumwumvaga simuzi ngo ninamukozeho. Ntanuzi nawe mwumvaga ari kuririmba ngo afite inkoni, ngo afite ngo sosiso, ngo ibirane cyo babimuhaye. Amakuru mutagiraga neza neza. Birane bivanye Buganda. Mu gihugu cy'u Buganda. Nakize cyangwa? Ndagwekera. Nakize cyangwa? Ndi kwivuta. Haguruka urebe. Nizere ko utongera kunyicaza. Haguruka urebe ariko turebe. Ushobora kuba wumva we biracakujya. Biracakujya. Nakize cyangwa? Urukumva umeze gute? Ndumva narakira. Urukumva? Ndumva narakira. Ababirimo abazimu. Ababirimo abazimu mana. Dogite. Wamvuye. Wamvuye ngataha koko. Naje bambwira ko uri umuganga ukora urika. Kamengure bwa nyuma. Witegure. Ikibazo kiri hano nago kiraho. Aho si barahakaraga gashaho. Tugiye gukaraga mu byende bite? Ugiye gukaraga mu byende bite? Iki ntabyo ngaho. Nuko bigenze. Ntangana. Kanigendera. Genda. Ako ngago gancitse bitari ibyawe ntabibaga ari igendere sha. Bivuze ngo wanyinishaga. Aka ndi gukina nawe singo bigende bite iyo ukiramba ntagajanye. Uri umuganga cyangwa? Nimbaza menshi nawe urabyiboneye. Nazindukanaga umwaku mu gitondo kugeza nimugoroba. Okay. Naje akaguru kanjye gakora hasi none ndi kubona katari gukora hasi. Gasubiza uko kari kameze. Sibwo nta uri kubyiyumvamo ngo kisubirizemo. Ariko mwabaye muti. Sha ushaka kungereka kwizi minsi mibi. Maze rero ntakuriturira ahangaha. Nta kunyuzamo urusha. Bukaza wabaye amaguru gatawugwaye n'amabinga. Wera hwere gusa. Umuntu agerageje bikanga nta uri kubona ko byananiranye. Kigoryi gusa. Ngo ndi? Uri igicucu. Njyewe? Ikidomoro. So, kuvugira njyewe cyangwa? Waba ukuri gutwa. Izi ncakwahara. Urwara wuzuye. Nabundi ibintu nk'ibi ntibikabure no kuvunika. Banavunitse gake. Iyo havunika n'urugo rutandi kubona rungana nk'urufuka kuyoreramo ibishingwe. Avunitse gake. Urugabo ruraje navunitse uri umwana. Wari uri kuja kurira ibiti wabuze iki? Kwa rubanda. Aha yemwe. Wagira ngo bagicukuye mu bwonko neza neza. Ngo? Niko. Ziba! Ziba. Ngo bacukuye? Oya ntuzibe. Ntuzibe sha. Ngo bacukuye? Bacukuye. Ni ibintu by'imisenyi byiri iwacu havagayo umucanga. Waga umucanga mwiza cyane wo kubakisha. Yego. Ibyo ukina nabyo, sibyo? Uri umuyobozi se? Ibyo ukina na barumuna bawe, sibyo? Nzaje ndabakina nabo mbarembere, baguyaguye mbagushe neza. Humura, nzaje ndakina nabo pe. Mwakoze kuza ariko mwihangane ngo serivisi zabaye mbi. Ntaco turi kumwe. Turi kumwe none ngire nte. Igende. Ikibazo cya nyuma. Uravura naguvura. Reka. Simvuriraga he. Ntabwo nuko ntakubwiye. Je ndi umuvumvu. Uri? Ndi umuvumvu bano bahakuraga ubuki. Ibintu byo guhakura ubuki. Ubuki buri no kuguru kwanjye. Naganda. Amacoga indabo. Nama? Amacoga inda yewe. Okay. Amacoga inda. Ngaho merekeza. Tujane ko wavunitse njye ndi muzima. Merekeza. Abo nka nimero za ambulance babwire ko hari umugwayi w'intuza. Merekeza songera kuvuga amagambo menshi. Tuje heza. Shawe hekenya gomenyo biri gutitira nkagira ubwoba. Sikuru gutuma mbiri icuya. Cyane. Merekeza sha. Heza kandi. Merekeza. Cyako kwabifashe nkaho byari seriyera. Sonyise ko bancukuye mu mutwe. Ko sinaba nagize kwibesha gukomeye guco. Ngo ndi igicucu. Uyata. Umugabo. Ndi ikigori. Erega nakandi kantu ntakubwiye utari waza. Uri mwiza. Kuri pe. Usa nka Mutesi Joli. Wowe. Ni umukobwa mwiza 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 cyane. Oya, nari mbigeze Mutesi Joli. Usa nka Pamela. Canga. Umugore wa Debeni. Sinongere gusubira mu canga. Nawe. Cano mukatasi. Kanze mbitekerezeho. Noze ubuntu uratunjana. Kanze mbitekerezeho ndebera mpace ndorere. Ndagenda. Ndagenda wivureka. Wivureka ndagenda pe. Unjanye he? Unjanye? Yende ujye gusobanura nibwo uvura cyangwa utavura. Unjanye he wa mugabo we? Unjanye? Hano nari nifite amahoro ganje. Hano nta muntu nari gusagarira nawe. Unjanye? Unjanye he wa mugabo? Uravura naguvura. Ntaho mvuraga. We. Si. Ndaziba. Ndahora naho nongera kuvuga ikinyarwanda. Nta nijwi ryanjye nari burongera kumva. Ndakomeza ncecetse mpaka. Ariko ndabizi neza. Ngiye mu ijuru. Ndabizi neza ngiye mu ijuru. Okay. Twagiye rero. Abagezeyo baragwiriye. Barahimba. Yambaza umwana w'intama n'abandi bari mu nzira. We ziba kunsakuriza mu bihe. Muze mwisigara usingiza umucungu. Uravura naguvura. Bati ndi umuvumvu.